Ndaza gutumira Vixila Murindahabi, anyemerere uwo mwana mwiza yegere hafi. Vixila Murindahabi aze kunyemerera atere intambwe. Umwari mwiza utagira uko asa cyane. Namwe nta mashyi mbasabye, mwakoze. Uza ahantu hari abana, hakaba ababyeyi, hakabura impundu kuri aba bana. Nimwongere muzihuze, tumushimire cyane mu izina ry'abandi bana bose, ariko by'umwihariko Vixila, warakoze cyane. Vixila Murindahabi. Yes, ni umwana w'imfura wa Irene Murindahabi, ndetse ni umwana abantu benshi bajyaga bacaho impaka, bibaza byinshi, batekereza ibintu bitandukanye kuri we. Bamwe bibaza niba Irene yarasanzwe afite umwana. Gusa ni inkuru nyinshi zagiye zivugwa n'abantu batandukanye, aho benshi bajyaga babigiraho amakenga, aho abantu benshi bajyaga babitekerezaho mu buryo butandukanye. Gusa ubu ngubu Irene abishyizeho umucyo, ndetse ni ibintu bigaragara nk'uko yabitangaje, ndetse nk'uko abantu babyiboneye mu birori by'ubukwe. Mwaje kubona ko yigeze kuba yagenda mu bantu ari buhe impano, azirikana imfura ye, umukobwa we, umwana abantu benshi bagiye batekerezaho mu buryo butandukanye. Ngira ngo abantu bari baheruka kumubona mu myaka ishize, mu gihe gishize, aho abantu benshi babonye amafoto Irene Murindahabi ari kumwe n'umwana mutoya. Gusa aba hafi bavuga ko ari umwana we, gusa benshi bagenda babyibazaho. Nta bintu byinshi icyo gihe yigeze agarukaho, cyangwa se nta bintu byinshi icyo gihe yigeze avugaho. Gusa nyuma ubu ngubu nibwo byaje kuba byasobanuka, kuko mu bantu yahaye impano yaje kuba yashyiramo umukobwa we w'imfura, aho bamuhamagaye mu mazina ye, amazina ye yamwise ari amazina ya Vixara Murindahabi. Ndetse nk'uko mubibona, ni umwana mwiza cyane, ndetse n'umwana umaze kuba yakura, umwana umaze kuba yajijuka, nubwo agifite imyaka yo hasi. Gusa ikigero agezemo ni cy'umwana uzi gusobanukirwa, ndetse ukuze mu myaka 10 kuzamura. Rero ni umwana aje kuba yagaragariza ku mugaragaro, umwana aje kuba yemeza neza ko ari umwana we w'imfura, aho abantu benshi bari babigizeho amatsiko menshi cyane. Yamuhamagaye, amuhereza impano nk'uko mubyiboneye, ndetse wabonaga ko n'umugeni we cyangwa se n'umukunzi we, umugore we bagiye kurushinga, amwishimiye. Ndetse abantu benshi bari kugenda bagira confusion: ese uyu mwana yamubyaranye n'uyu mugore, cyangwa se yamubyaranye n'undi, yamubyaye hanze? Abantu benshi ni ibyo bintu bari kugenda bibazaho. Gusa mu busobanuro twatanga, twavuga ko n'uyu nguyu ari mama we, kuko niba ari umugore wa papa we cyangwa se umugore wa se umubyara, birumvikana ni mama we wa kabiri, nubwo Irene yamubyaye hanze. Ni ibintu byumvikana, ndetse ubonaga ko nawe yamwishimiye, kandi kuba yarahisemo kuba yashakana n'uyu Irene Murindahabi, ndetse bakabana nk'umugabo n'umugore, ni ibintu byumvikana ko yari abizi, kuko bamaze igihe bakundana, aho hari amashusho menshi yagiye ajya hanze ku mbuga nkoranyambaga, bashyira hanze, bagaragara bagiye mu butembere mu Bufaransa, ndetse no muri Arsenal, hariya ku kibuga cya Arsenal. Ni amafoto menshi bagiye bagaragara bari kumwe nk'abakundana. Gusa icyo gihe byaje kuba byajya ku mugaragaro igihe Irene yatangazaga amafoto agaragaza ko yitegura kurushinga n'uyu mukunzi we. Gusa uyu mwana abantu benshi ntabwo babitekerezaga ko ari buze kuba yaza muri ubu bukwe, cyangwa se ari buze kuba yagaragazwa muri ubu bukwe. Gusa Irene yaje kuba yashaka kubishyiraho umucyo, ni mu buryo bwo kugira ngo agabanye amagambo abantu bagenda bavuga ko Irene yabyaye umwana hanze. Ngira ngo murabyibuka ko yigeze guterana amagambo na Yago, biza kuba byaba ngombwa ko Irene abyihorera, ntiyagira ibintu byinshi avugaho. Gusa yaje kuba yavuga ko Irene afite umwana yabyaye hanze. Gusa ubu ngubu ni ikimenyetso, ndetse ibi bintu Irene akoze ni mu buryo kugira ngo agabanye amagambo y'abantu bajyaga bamuvuga ku mbuga nkoranyambaga, ndetse bamwataka bavuga ko yabyaye umwana hanze, ndetse afite umwana twakwita ko ari ikinyendaro. Nubwo aya magambo ari amagambo akakaye abantu benshi bakunda kuvuga, ibi ni mu buryo bwo kugira ngo ashyireho umucyo, ndetse agaragaze ko ari proud y'umwana we, ndetse ari umwana akunze. Akaba ari ibintu bikomeje kugenda bishimisha abantu benshi cyane. Gusa Irene kuba yerekanye uyu mwana w'imfura ni ibintu bigaragaza ko hari umubano mwiza hagati ye ndetse n'uyu mukobwa bagiye kuba bashakana, ndetse ni ibintu byishimiwe cyane n'abatari bake, aho benshi bagiye babigarukaho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, bavuga ko uyu Irene iki gikorwa yakoze ari igikorwa cy'indashyikirwa, ndetse ari igikorwa cyiza cyane, aho yagiye yerekana ko yishimiye kuba yarabyaye. Ndetse no mu magambo umusangiza w'amagambo yavuze ko ari umwana, ndetse ari umugisha Irene yagize, ndetse no kuba Irene agiye kugira umugore hakaba hari n'uyu mwana ari umugisha mwinshi, ndetse ari n'ibintu bikwiriye kwishimirwa nk'umuryango, ndetse ari ibintu byiza cyane bikwiriye kwishimirwa, ndetse n'abantu bari hafi ya Irene bakwiriye kwishimira bitewe n'uburyo umuryango ugiye kuzura, ndetse umwana agiye kugira mama we, nubwo ari tari mama we mu maraso. Gusa birumvikana ko ari mama we mu bundi buryo, kuko ni umugore wa se, ndetse ni ibintu byumvikana ko ari ibintu bishimishije. Rero ubukwe bukaba burimbanije, abantu benshi bagiye bavuga inkuru zitandukanye. Ubukwe bwitabiriwe n'abantu batandukanye, ibyamamare bitandukanye, nk'uko twagiye tubabwira. Gusa ikindi kintu gitangaje ni uko bwitabiriwe n'abantu batandukanye batari bitezwe ko bari bo bwitabire, harimo umugabo wa Vestina, ndetse na Vestina na Dorcas ari kumwe na mama wabo. Nk'uko abantu benshi batekerezaga ko batari buze kwitabira ubukwe bitewe n'uburyo Vestina na Dorcas bari baratandukanye, ndetse Vestina na Dorcas bari baratandukanye n'uyu Irene Murindahabi, kuko yarasanzwe bareberera inyungu mu by'ubuhanzi, bakaza kuba batandukana. Abantu benshi batekerezaga ko bafitanye umubano mubi bishobora gutuma habaho kutitabira ubukwe. Gusa ikihari ni uko babwitabiriye, ndetse baje bazanye na mama wabo, ndetse ni ibintu byari byiza cyane binejeje. Wabonaga ko bishimiye uyu Irene Murindahabi ndetse n'intambwe bafite. Gusa igihari ni uko Vestina yaje ari kumwe na mama we na murumuna we Vestina Dorcas baririmbana, ndetse akaza kuba afite n'umwana w'uruhinja. Akaba ari ibintu byiza cyane, ndetse ari ibintu bishimishije. Gusa igitangaje ni uko Vestina yicaye mu ruhande ruri kure y'urw'umugabo we, ndetse bigaragare ko badafitanye umubano mwiza, kuko bari bicaye mu mpande zitandukanye ebyiri zitandukanye. Akaba ari ibintu bikomeza kugenda bitungura abantu benshi, ndetse bigarukwaho n'abantu benshi, bivugwaho n'abantu benshi mu buryo bumwe na bumwe. Gusa ubu ngubu Irene kuba ari umuntu uzi agaciro ko abantu bakoranye, usigasira izina rye, ndetse no kuba yagaragara neza muri sosiyete, ndetse no kuba yerekana ko afitanye umubano n'abantu batandukanye, byabaye ngombwa ko atumira aba ba Vestina bakoranaga kugira ngo bakomeze bitabire ubukwe bwe, bagaragaze umubano mwiza hagati yabo. Rero ndagusaba gukanda subscribe, amakuru yo nakagaruka turagenda tuyabagezaho. Ciao ciao, Imana ibarinde, mukomeze kumererwa.